Abakobwa benshi hari ibintu bakunda kuba bakibeshya ku basore mu gihe bagiye kuba bakundana n'abasore cyangwa se mu gihe bari mu rukundo n'abasore. Abakobwa benshi buriya hari ibintu mugendamo nkaho nyine muri impumyi kandi ibyo bintu bikazabagaruka kubera iki? Ntabwo mwabyitayeho ku ntangiriro nyine mwagiye uko mubishaka. Ariko se koko niko mwakabaye mugenda? Ndakubwiza ukuri ko buriya biba byiza gushishoza mbere y'uko ukora ikintu icyo ari cyo cyose cyangwa se mbere y'uko ufata umwanzuro ati ngiye kuba najya mu rukundo n'uyu muntu. Nimba ubyibuka neza cyangwa se nkuko nakubwiye, narakubwiye ati ikiremwa muntu ni ikintu kigari cyane, ntabwo wabasha kuba wamenya umuntu. Nk'iyi minsi rero abakobwa benshi bajya mu rukundo bafite ibitekerezo cyangwa se bafite izindi idea ku basore bagiye kuba bajya mu rukundo nabo. Ariko se mu by'ukuri birangira ibyo bintu bikunze? Akenshi cyane birangira nyine wariwe imitima kubera ko nabo expectation cyangwa se ibyo biteze ku bantu ni byinshi cyane, birenze cyane iby'abo bantu. Ngiye kuba nakubwira bimwe mu binyoma abakobwa bibeshya mbere y'uko bagiye kuba bajya mu rukundo. Nimba uzi neza ko nawe uri umukobwa ukaba wibeshya ibi bintu cyangwa se ukaba ugira ibitekerezo wibeshya ko ibi bintu ariko bizagenda, nakubwira ati ukura amerwe mu isaho kuko uzaba ugiye kuba wababarira ubusa. Ibi bintu ntukajye ubyibeshya rwose kubera ko nubyibeshya nyine ingaruka ni wowe uzazakira. Mwirinde cyane. Murakaza neza rero ikiganiro bakita isi n'abantu, naho njye gutegura ndetse nkana kugeza nk'ibisanzwe. Muranzi ndi Oliver Regra, ni muri mushyashya ku muyoboro wacu wa YouTube. Umenye neza ko wakanze subscribe kugira tujye tubana mu biganiro nk'ibi ngibi. Nimba umaze kuyikanda ubu ngubu mbikubwiye, urakaza neza mu muryango mugari w'isi n'abantu, umuryango utazigera wicuza kuba waratujoyininze. Ikintu cya mbere buriya abakobwa benshi bakunda kuba bakibeshya ni ugukundana n'umusore atamukunda cyangwa se abona uwo musore afite imico mibi idafatitse cyangwa se imico nyine yumva neza ko atishimiye cyangwa se imibereho y'umusore atayishimiye, hanyuma akavuga ati it's okay wenda ngiye gukundana n'uyu muntu wenda azahinduka ku bwanjye. Sister wa mukobwa we, reka ngira ikintu kimwe nkubwira. Buriya umusore kuba yaranze guhinduka si uko abatara bishatse, mbega ni uko abashaka kuba yabaho nyine. Akenshi cyane buriya ababyeyi bacu cyangwa se abamama bagerageza guhindura abahungu babo. Iyo rero umuhungu yanze guhindukira nyina, ntabwo nshaka ko wowe umukobwa ariwe uzamuhindura. Wenda ntabwo ukunda abasore banywa inzoga bagasinda, wenda umusore wawe arasinda. Wijye kumwijugunya wavuga ati azaguhindukira, ntabwo azaguhindukira kubera ko ahubwo ugiye kuba wamudivorce kandi ni wowe ubyiteye. Nimba umusore anywa inzoga zikunda, ubona neza ko ataguhindukira ari umusinzi kubera icyo ujya kwiyahura, wabiretse ukagira imana we. Ibyo bikajyana cyane n'abasore banywa urumogi cyangwa se banywa itabi. Buriya umuntu unywa itabi biragoye cyane ko wajya gukundana nawe ngo wizere neza ko azaguhindukira. Yego birashoboka, ariko nanone ni zero n'ibice bingahe cyangwa se rimwe ku ijana. Ntabwo nabikwizeza rwose ngo wowe kubera ko uri umukobwa nawe uzatuma abireka. Yego buriya abasore bafite ikintu cyo kuvuga ati shobora kuba nareka ikintu kubera ko numva ko ngishaka cyangwa se hari ikindi kintu nkeneye, icyo kintu nkeneye kikaba ngombwa ko ndibuze kuba nareka icyo kintu. Ariko buriya icyo ugomba kuba wamenya mu rukundo, abasore benshi mw'iyi minsi ntabwo bakizerera mu rukundo, ntabwo bagifata nyine urukundo ngo barushyire mbere cyane mbere y'ibindi. Oya yego niba ruhari ni byiza, ariko nanone ntabwo nyine arwo bashyize imbere nk'ari priorite. Ni nayo mpamvu rero ibyo kuvuga ati uno muntu azampindukira, nakubwiza ukuri ko wakabaye ureka ibyo bintu ukajya gushaka abo muhuje. Nimba umusore utamukundiye uko ameze cyangwa se nimba ari umusinzi uvuga ati okay ni umusinzi wanjye tuzabana gutyo nzamwihanganira nyine mu businzi bwiwe, cyangwa se nimba nk'urumogi ukavuga ati it's okay nyine ang'urumogi nta kundi nyine nzabana na warunywa ukabyakira gutyo, ariko kwiroha uvuga ati wenda azampindukira, ndagukomeje cyane kubera ko uzaba disappointed. Umugabo wese ahava akagira ahinduka iyo yumva neza ko ashaka guhinduka. Adashaka guhinduka nta na kimwe wakora, nta mbaraga izo arizo zose washyiramo kugira ngo uhindure uwo mugabo. Ikintu cya kabiri, abakobwa benshi bakunda kwibeshya ati uno musore reka dukundane ntabwo ameze nk'abandi. Reka ngira ikintu kimwe nkubwira, buriya nuzajya ubona umuntu yakoze ikintu kibi cyangwa se umuntu agakora ikintu ubona neza kidashimishije, ntukajye witera hejuru cyangwa se utangire umublaming. Hari impamvu aba yarakoze icyo kintu, hari situasiyo ugeramo cyangwa se hari ibihe ugeramo, ibyo bihe bikakobrije cyangwa se bikaba ari nk'ari itegeko ko ugomba gukora icyo kintu nyine kugira ngo ubeho. Abasore benshi rero hari igihe banyura mu bihe bitaboroheye, ibyo bihe bigatuma bakora ibyo bintu. Nawe rero ntugakora n'umusore wumva neza ati ngo ntabwo ari nk'abandi, ntabwo azakora ibyo bintu.
kuba atarabikoze birashoboka ko atabikoze kubera ko atabonye uburyo cyangwa se atageze muri situation ituma akora ibyo bintu ariko nanone nibizagutangaze cyane nagira muri situation nk'iyo uwo ngo wakoze ibyo ngibyo yagezemo akabikora nawe akabikora kubera ko buriya abantu turi bamwe umusore wese ni umusore nkundi ibyo wahura nabyo nanye nahura nabyo nuriya yahura nabyo niho bavuga ati umugabo mbwa aseka imbohe nuko bera kibaciye uwo mugani nuko buriya iyo uri umugabo buri kimwe cyose kiba cyashoboka ikibaye kuri mugenzi wawe nawe cyakubaho rwose brada ntukamuseke nimba ari cyo wamufasha kimufasha wigendere uzigamwe gatwenge kawe kubera ko nawe ushobora kuzasekwa ndakubwiza ukuri ko ibibazo by'abagabo bameze nk'aho bose babihuriyeho ahubwo igitandukana ni igihe ibyo bibazo bibagereraho no kwifata kwabo ntukumve rero ngo umuntu aratandukanye cyane ngugeho wirate ibyubahiro ati uriya aratandukanye atandukanye bwahe ko ari uko ahubwo Imana yakomeze kumuhisha mu mababa yayo cyangwa se ari uko atarahura n'ibihe bimukomereye ngo nawe akore ibyo utifuza cyangwa se ibyo udakunze mujye mwitonda rero ntimukajye mwibeshya kuri icyo kintu ikintu cya gatatu buriya abakobwa benshi bakunda kuba bakibeshya ati ngo wenda ibyo yavuze ngo ntabwo yabisobanura gango ryamucitse ndagukomeje ahubwo niyo ricitse buri muntu wese iyo avuze ikintu ijambo risohotse mu kanwa k'umuntu ntabwo aba yibeshye aba ari mininga nimba umuntu avuze ati nzakwica nushaka uze umugendera kure kuko aba yabikora nta muntu ujya usohora ijambo gutyo bira mpango uzitegereze buriya umuntu wubaha ntabwo uzapfa kumubwira ijambo iryo ari ryo ryose ntabwo iryo jambo rizagucika kuri uwo muntu kubera iki kubera ko nyine uramwubaha ni nayo mpamvu mubwira ati nimba uri umuntu ushaka ko abantu bakubaha tangira wige gukontrola amagambo yawe n'ibyo uri buze kuba wavuga nimba umuntu ashobora ko yakubwira ijambo rikakaye gutyo ntukumve neza ko birangiye aho ngaho oya ujye uvuga ati ntishaka njyane gakeya ijambo buri mugabo wese asoye mu kanwa kiwe aba ari mininga ntukajye wumva ati arimo araseka ngo yererere oya ijambo buri muntu wese asohoye yaba umugabo cyangwa se yewe n'umugore icyo kintu aba yagikora buriya ikintu utakora nta nubwo uzatinyuka kuba wakivuga kubera ko nyine nta mwanya uba wajya uba wumva nyine ibyo bintu atari ibintu bigomba kuba byasohoka mu kanwa kawe ariko nimba umuntu yatinyutse akavuga ati we nzagukorera ibi ngibi cyangwa se akagutuka uwo muntu niko aba ameze bivuga ngo biragucitse biramucitse se bimucitse gute ntabwo bimucitse ahubwo yarasanzwe abikora kubera ko iyo ukora ikintu kiri rutine gihora kiri hafi nyine ugiye kuvuga ikintu uhera kuri cya kintu uvuga rero abakobwa benshi bakunda kwibeshya ati oya wenda ryamucitse mbega nyine wiha cyoroshya wikiha cyoroshya kubera ko uwo mukundana nibandi kandi nawe nukomeza kumuha umwanya ashobora kuzakubabaza kandi nakubabaza ntuzavuga ati Oliver Legrand ntiyambwiye narakubwiye ahubwo nuko wanze kumva mujye mureba red flag cyangwa se ibimenyetso bigaragara uko bigaragara byose mubyiteho nanone nimutabyitaho bishobora kutazabagendekera neza ikintu cya kane buriya abakobwa bakunda kuba bakibeshya ku basore ni ukwandikira umusore hanyuma umusore ntagusubize hanyuma warangiza ukagenda ukavuga ati ari busy buriya ari mu kazi mbega nyine bimeze gutya oya umusore utagukunda ntabwo azigera kubonera igihe umuntu wese ukunda byange bikunda icyo wakora cyose nakwandikira cyangwa se naguhamagara arafata telefone akubwira ati sheri rero ihangane mutu ngutu ndaguhamagara just iminota ingahe cyangwa se amasegonda 30 ariko byibuze akubwire ko hari ibintu harimo rero numuhamagara atakwitayo cyangwa se atagukunze avuga ati n'uyu nawe rero aba arimo arantesha umutwe agatelefone ahite akanda ku kabuto kariya kaka ko gukupa ka power agita ayifunga nyine ntiyongere no kumusakuriza nukomeza gutyo ashyire muri silence ye uhamagare umutwe ukurye uhagarike nyine umuntu ugukunda ntabwo azigera aba bize ntabwo azigera abura umwanya wo kukubwira ati sheri ndi bize kubera ko nyine aragukunze ariko nimba atagukunze azakwihorera uti umutwe rero nimba umuhungu agukunda ntabwo zigera kuburira igihe iki kintu ujye ukibuka nimba umuhamagara ukumva ari bizi ntajaho kwitaba umunsi ukarangira atakuvugishije nimugoroba wamuhamagara akakubwira ati yewe ndarushye mvuye mu kazi niriwe mu kazi reka ibyo bintu tuzabivugane ejo ntimunavugane nushaka witonde wa mukobwa we witonde witonde kuko uwo muntu arimo arakubeshya wikomeza kwisirita ku musore utagukunda wikomeza gutesha umutwe umwana w'abandi mureke yikomereza ubuzima bwe kubera ko nta marangamutima kigufitiye rwose mu bigaragara uko ni ukuri kuryana ariko nanone ufite kuba wakumva ikintu cya gatanu buriya
abakobwa nanone bakunda kuba bakibeshya ku basore no kujya mu mubano cyangwa se bakagirana relationship ariko nanone iyo relationship ukabona umusore nyine ntarimo arayifata seriye hanyuma we nk'umukobwa ukiremamo icyizere ukavuga ati wenda ni matter of time nuko tutaramenyerana cyane wenda igihe kizagira abigire seriye ndagukomeje cyane ntago bizigera biba seriye namara kubona ibyo ashaka zigendera wa mukobwa wemenye ubwenge umuja kumubano uri seriye azabigira biri seriye kuva mu ntangiriro waracyeka abasore ari ibigo byo kutamenya ibyo bashaka se abasore ni abahanga cyane yabazi ibyo bashaka n'ibyo badashaka nimba batagushaka umubano uri seriye cyangwa se badashaka ibintu byanyu ruze ko byakomera ntabwo azigera yemera ko ibyo bintu bifata indi ntera azajya ajyana ibintu nyine bikomeze kuba biri hafi bega nyine akomeze abishyire hafi ntabikomeze cyane ariko nanone nashaka ibintu biri seriye azabijyamo seriye rwose icyo yakikurenga yibaza ati uno musore kubera icyo arimo arankunda cyane kubera ko nyine aragukunda nimba atagushakaho ibintu biri seriye nushaka nawe ubyoroshye nimba uva neza ko mwagumana mukirira isi it's okay you can go on as long as ubona neza ko nyine nawe ushaka ibintu biri seriye wikizirika ku muntu utari seriye kuri wowe kubera ko uzababara mbisubiremo ikintu cya gatandatu abakobwa bakunda kuba bakibeshya ati ngo inshuti ziwe nta kibazo ntacyo zintwaye reka ngira ikintu kimwe nkubwira buriya abasore bashobora kuba bakubeshya cyangwa se bakiyoberanya bagakora ibindi ugasanga ni abanywatabi ni abanywarumogi bafite ibindi bintu bidasobanutse bakora ariko nanone ibyo bintu ukabibona ku nshuti ziwe ariko we akitwararika kugira ngo ntuzigere umubonaho ibyo bintu ariko inshuti ze wazireba ukazibonana ibyo bikorwa hanyuma wamubwira umusore akakubwira ati rero zira n'inshuti zanjye kuva mu bwana ndabizi bakora biriya ariko nanone nyine ntari urabizi neza ko jeringe ntabyo nkora kandi birirwana kuba ryari mbabwira neza ko buriya inshuti zawe zerekana uwo uri we ibyo bintu simpora mbibabwira nimba agendana n'izo nshuti ntabwo atandukanye n'izo nshuti iki kintu ujye ukibuka nawe ni umwe muri izo nshuti ibyo izo nshuti ze zikora nawe arabikora kubera iki se atashatse izindi nshuti nziza bahuje kwemera ahubwo nuko izo nshuti nyine ari bo bahuje kwemera ahubwo arashaka kukwimasikingaho arashaka kwigira undi wowe udashaka kuba wamenya mbega nyine hari umuntu arimo arashaka kuguhisha rero numara kuba wamutahura cyangwa se numara kuba wabona inshuti ze hari ibikorwa zikora bidasobanutse tukajya ubyirengagiza cyangwa se ngo wihe amahoro adahari kubera ko ayo mahoro urimo uriha ushobora kuzayababariramo uzajya umwihorera ujye gushaka nyine ibindi ubona bigukwiye cyangwa se abandi bandi mujyanye kuko uwo nguwo ntago mujyanye rwose wikomeza uti igihe wikomeza rwose kumara umwanya wawe w'ubusa ikintu cya karindwi igitsina gore gikunda kuba cyakibeshya ku bagabo ati wenda ni umugabo yihagarayeho ntago ashaka kunyereka nyine amarangamutima yiwe hewe we nyumvira icyo kintu uba urimo uratekereza umugabo wese ahava akagera ku mugore yakunze kumwereka amarangamutima ni nk'itegeko abagabo buriya bagira amarangamutima kuruta abagore ariko nanone kugira ngo uzabone umugabo wakugiriye amarangamutima biragora cyane ariko abagabo bagira amarangamutima ariko nanone abo bayaha ni bake cyane nimba rero utari mwa abo bantu abagabo baha amarangamutima yabo ujye umenye neza ko nyine inzira iracyari ndende ariko ntukibeshye neza ko abagabo nta marangamutima bagira abagabo bagira amarangamutima ndetse menshi pe ibyo nabihagararaho ariko nanone ntabwo amarangamutima yabo bayaha uwo babonye reka umugabo wagukunze amarangamutima yo uzayabona pe nimba atagukunze muzakundana n'imyaka ishira ariko nanone utarabona amarangamutima yiwe rero wijya aho ngaho ngo wibeshye ati ni umugabo ngo ntashaka kwerekana amarangamutima ye wenda igihe kimwe bizaza bivuye hehe uzahora gutya iminsi ze ihindi ndize ihindi uze gusanga ibyawe nyine bihora mu gutegereza amarangamutima ko azigera aza kandi mu by'ukuri uyatezeho nta nahindi nta n'igitekerezo cyo kukugirira amarangamutima wumva neza ko agufitiye ikintu cya munani iki kintu hagize umugabo ucyumva neza ko ntakivuze ashobora kuba yamerera nabi abakobwa benshi hari ikintu bajya bibeshya ati umugabo wanjye ntabwo aca inyuma ngo he is not player yego pe nimba ataguca inyuma hari amahirwe menshi cyane kuwo musore nawe ntagasura afite ati gute hari ibintu bibiri mugomba kuba mwatandukanya buriya umuntu utagira ibigeragezo hari igihe ibigeragezo bikwanga none se umugabo wawe ni mubi ntasura afite mbega nyine ntabwo ari umuntu ufatika none se urumva ari nde wundi uzamwemerera nyine ko aguca inyuma
nanone ntukaje wirata ngo umugabo wawe ntaguca inyuma kubera ko nanone hari n'igihe ubusa ngo umugabo kuba yaguca inyuma nanone atabona uwo bagucanaho inyuma buriya nanone abasore beza hari igihe baba bafite nyine ababirukankaho benshi cyane rero nimba umugabo nta muntu afite umwirukankaho azaguca inyuma kubera iki azaba umwizerwa kubera ko nanone nta muntu n'umwe uri buze kuba wamubuza kuba yaba umwizerwa kuri wowe kubera ko witegereza uraza gusanga uwo mugabo nyine adasamaje mumbabarire kuvuga gutyo ariko nanone ni ibintu bibaho pe hari umuntu ubona uburanga bwiwe ukabona burakemangwa pe tujye tuvuga ibintu tubivuge mu isura zabyo rero uwo muntu ntazigera abona abamurarura icyo kintu nanone mwabakobwe mu kimenye ntimukajye mwitiranya ibintu ikintu cya cyenda abakobwa benshi hari ikintu bajye bagira bavuga ati umugabo wanjye aranyizera mbega nyine nubwo nakora ibi ngibi mbega ntabwo yangostinga na mbega nyine ntangenza yanshyiraho hehe umuntu wese ugukunda aragufuhira icyo kintu kimenye nimba gukunda nzashaka kumenya ibyo urimo urakora niyo urimo urerekeza nimba nagukunda nanone ntabwo nzigera ntekereza ibyo bintu nzakwihorera nyine ugenda upfa rwupfa ariko nimba gukunda nzagufuhira sometimes niba ngombwa nanagushyireho ingenza kugira ngo zimenye nyine neza kuri umwizerwa kubera ko ngukunda ariko nimba nagukunda nzakwihorera baca umugani ati umwana utari uwawe umugaburira iki itabi n'urumogi nibyo bintu umugaburira n'inzoga ariko nimba umwana wawe umukunze uzamakinga shuwa neza ko umwana wawe afite ubuzima bwiza kandi umwiteho buri munsi nk'uko bikwiye rero abakobwa rero hari igihe babona abasore batabitaho abakobwa bikorera ibyo bashaka bajya aho bashaka umusore atamubaza akamwihorera nubwo umusore ataba atagukunda umusore iyo abona utari umuntu nyine usamaje cyangwa se nta gahunda nina gufiteho arakwira akavuga ngo none ntacyo ngufiteho cyahatari genda ukora ibyo ukora birakureba uzabiyiragira ikicyura ariko umuntu umusore akunda bya nyabyo uwo musore akora ibishoboka byose ku buryo buri kimwe cyose akimenya kirimo kirajyamo mbere rero mwe abakobwa mwe icyo kintu mujye mukimenya kandi mukiteho ikintu cya cumi abakobwa benshi bakunda kwibeshya ati umusore cyangwa se umuhungu dukundana ntabwo arimo arankoresha reka ngire ikintu kimwe nkubwira yego bishobora kuba atarimo aragukoresha pe ibyo byo birakunda cyane ariko nanone byose bigendera ku myitwarire cyangwa se uburyo mwamenyanye n'uwo musore buriya abasore ni abahanga cyane baza kubera purpose baza kubera impamvu abasore benshi si twabihakana tugira ingeso pe hari ukuvuga ati ngiye gukundana n'umukobwa atari uko umukunze cyangwa se atari uko ushaka ko muzamarana igihe kinini cyangwa se ngo mwubakane ubuzima oya ukamukunda just kugira ngo mugirane sex cyangwa se mugirane ibihe byiza iyo ari uko nk'uko bimeze rero uyu musore amaze kuba yabibona hari igihe avuga ati okay kakara ni sawa cyane kabikora neza akagukungwa kazape ariko nanone azi neza ko ari icyo kintu agutezeho nta kindi rero hari ukuntu bikomeza kuba byaba gutyo umukobwa akagenda akibeshya ati ntabwo arimo arankoresha mbega nyine arimo aranyereka urukundo oya buriya abasore ashobora ko yafata umukobwa umwe bakamarana igihe kinini bakundana babonana bagirana ibihe byiza ariko nanone atari ukuvuga ati aramukuze cyangwa se bazashakana ari ukugira ngo nyine just bimurinde kuba yashurashura just mukomeze mumarane igihe nyine muryoshye ariko nanone bimurinda kuba yashurashura nta kindi kindi kiri inyuma rero mwa bakobwa mwe mwitondere abasore mubona neza ko ari abantu nyine muri kumwe cyangwa se ari abantu batuje kubera ko nanone ushobora kwibeshya ngo baratuje kandi ibyo batuzanye nibyo bibi cyane kuruta ibyo wowe uzi abasore ni abahanga kandi abasore buriya bafite imitwe myinshi kugira ngo umuvumbure biragoye cyane ariko nanone n'umuvumbure ukamenya neza ko ari byo bintu arimo aragukina ntushaka uzigendere kuko umugabo utagukunze ntabwo azigera agukunda ntabwo urukundo rw'umugabo ruzaruza nyuma urukundo rw'umugabo ruza ku kanya rero iyo agize amahirwe agasanga uwo akunze nawe arashobotse kuba yakundwa icyo gihe baragumana nanone iyo asanze adashobotse bihita birangira urukundo rw'umugabo ruza ukimubona mbega ahita ubona urukundo rwiwe ikintu cya cumi na rimwe iki ni ikintu nanone abakobwa disi bibeshya babona umusore bakavuga ati n'umusore wenda ntabwo ankunda ariko reka tubihe igihe nakubwiye ati urukundo rw'umugabo ruza ako kanya ukibubona wibihe igihe ujye gutakaza igihe cyawe cy'ubusa ibigenda wikorera ibiguteza imbere ushaka amafaranga ushore mu bindi ariko kumva neza ko
urukundo giye kuruhigiye kugira ngo ruzaze icyo gihe uri muri ibeshya kubera ko urukundo rw'umugabo ntabwo rukenera igihe urukundo rw'umugabo ruri tayari ku muntu yakunze rero be careful witonde umenye neza icyo ukwiye n'icyo udakwiye tukajya ubeshwa n'amarangamutima yawe tukajya ubeshwa n'uburyo ubona neza ko ukeneye mu ibintu hari ibintu byinshi cyane wibeshye kandi ibyo bintu bikazakugaruka ikintu cya 12 ngo yibeshye iki ni ikintu ushaka guca ku bakobwa mwese aho muva mukagira hari igihe umusore aguca inyuma yamara kuguca inyuma hanyuma w'umukobwa akavuga ati wenda hari ukutumva ibintu hari impamvu zatumye abikora impamvu zirahari rero wikibeshya wumve ngo yabikoze atabikoze ku bushake buriya umuntu wese ujya kuguca inyuma swate hari icyo aba yarabuzi wawe iyo yabuze ikintu iwawe cyangwa se hari ibyo udakora bigatuma guca inyuma aho ntukajya usakuza ngo navuze induru ujye wicara wemere mu musangire nyine kubera ko wigize ndakoreka aho ngaho umusore sinamurenganya it's okay ikindi kintu cya kabiri torereta ingaho abahungu ni umuhungu uguca inyuma ariko nanone kuguca inyuma ugasanga ni ibintu nyine bimurimo ni ya kamere mbi hari abasore bagira iyo kamere yo guca inyuma ugasanga umusore yigize imfizi y'akarere kabisa ni ibintu bibi cyane kabisa ni ibintu bibi rero nimba ubona umusore ameze gutya ari imfizi y'akarere aguca inyuma kandi mu by'ukuri ntacyo yabuzi wawe ushaka uzamwihorere ariko nanone ikintu ugomba kumenya nimba uzi neza ko ari cyo yabuzi wawe ukajya kugishakira ahandi ashobora kujya kugishaka ariko nanone ari ukubera irari ariko agukunda ibyo nabyo birakunda kandi bibaho icyo ni ikindi kindi nakubwira ariko byose mujye mumenya neza ko mugomba gukoresha ubwenge ntimukajye mugenda nyine nk'abantu batabona nimugenda nk'abatabona muzahera kandi muzagwa mu bwobo murwita iki ikiziba ikintu cya 13 abakobwa benshi bakunda kuba bakibeshya ati ntiyambabaza buriya hari ikintu ugomba kwisiba mu mutwe nanone kukubabaza birashoboka cyane ko ushobora no kuba wababara birashoboka ko ushobora kuba wababara ariko mu by'ukuri kubabara kwawe ugasanga ugiye kubimushyira ngo yakubabaje kandi uwo musore nta mutima mubi yabikoranye ntiyanashakaga kukubabaza nyine nuko byabaye nyine agashiduka byabaye rero wigenda uvuga ati ntiyakubabaza kuko nyine hari ibiba ugasanga urababaye kandi mu by'ukuri umusore we yanabikoze atazi ko biri buze kuba byakubabaza umuntu wese ashobora kuba yababara bitewe n'impamvu nyine yababaye rero iyo byagenze gutyo ntukajye uvuga ati ya sometimes hari ibintu biba ariko nanone ugasanga ntagaruriro mbega nyine ugasanga binabaye umuntu atabishaka ntukishyiremo ikintu cyo kuvuga ngo ntiyambabaza ikintu cya 14 abakobwa mukunda kuba mwakibeshya kandi kukibeshya nibwo bujiji bwa mbere ati ni njye muntu avugisha wenyine w'igitsina gore come on ujye wibuka neza ko atari wonyine uri ku isi hari abagore benshi kandi wibuke neza ko abagore aribo benshi nyine ku isi birashoboka cyane ko yavugisha abandi ikizamugarura cyangwa kizatuma akomeza guhagarara ku ijambo ryiwe ni wowe nawe nyine igihango mufitanye ariko kuvuga ngo niwe arimo aravugisha wenyine ntabwo byashoboka rwose kubera ko ntabwo ari umukobwa wenyine uhari ushobora kuba waganira n'umuntu ugasanga muraganiriye hari n'ibindi muganira ariko still bibaye nyine gutyo kandi utari ubyiteze wikitege ko rewe avugisha wenyine ahubwo uzitegeti urukundo rwaduhurije hamwe urwo ni rwo rw'ingenzi cyane ariko kuvugana n'abandi ho abasore bavugana na benshi ntiwamenya hari abo bakorana hari abacuti be hari abo bakuranye hari aba ex be ibintu nyine nk'ibyo ngibyo tukibeshye rero ngo niwe avugisha wenyine haba hari abandi avugisha ariko nanone kimugarura ni urukundo n'igihango mwagiranye ikintu cya 15 iki kintu nacyo tugiye kuba twasorezaho abakobwa benshi mwibeshya ngo umusore wanjye cyangwa se umuntu dukundana akeneye igihe cyiwe reka ngira ikintu kimwe nkubwira buriya umusore ku mukobwa akunda iyo hagize ikibazo kiba yirukankira ko yakemura icyo kibazo kubera ko aba yumva neza nyine kuba atari kumwe n'uwo mukobwa nta mahoro azigira abona ni nayo mpamvu atatorerete nyine cyangwa se atareka hari ikibazo kiba ngo icyo kibazo gikomeze nyine kuba cyafata umwanya munini azakora ibishoboka byose kugira ngo icyo kibazo agikemure mu maguru mashya ariko nanone mu gihe abona neza ko umubano uri aho ngaho nyine ntacyo uvuze nyine uri aho ngaho just ni ibiri aho ngaho nyine by'umuhango ntabwo azigira yirushya nyine agishaka ku buryo akemura icyo kibazo ntabwo azabireka nyine n'umuvugisha kubwira ati rero urabizi ibyabaye nkeneye igihe cyanjye mbabarira undeke njyenyine ntabwo aba kubwira ngo umureke wenyine ahubwo nuko nyine ataba agishaka kukuvugisha
mujye mubimenye kandi mubisobanukirwe munamenye kubitandukanya. Uri umusore ugukunda ntagazigera kubwira ibyo bintu kubera ko nyine abazi neza ko hakosa agomba kuba yakora. Ndakeka abakobwa mwari mwansabye ngo namwe nye mbakorera ibiganiro, ndakeka mubashije kuba mwamenya amwe mu mabanga y'abahungu cyangwa se imwe mu mitekerereze y'abahungu iyo bigeze ku kintu bita umubano. Mwakoze cyane kubana nanjye ikiganiro bakita isi n'abantu, naho njye gutegura ndetse nkana kugezaho ndi Oliver Regra. Ciao ciao, hasta la vista, mugira Imana mutibagiye kugira amafaranga mu mifuka yanyu. Tubonane mu bindi biganiro bivuze kwa byakurikira iki.